Haleluya, haleluya, haleluya. Bene data bakundwa mu mwami wacu Yesu Kristo, uyu ni Bibiane ubasuhuza kandi ubifuriza ikaze mwese kuri Bibiane TV, umuyoboro w'ivugabutumwa ryiza rya Yesu Kristo. Rero mugubwe neza, mwiyumvemo ikaze kandi Imana y'amahoro ibaho umugisha kuba mwahisemo neza mugahitamo kuza kumva ijambo ry'Imana nk'uko mumaze kubimenyera ko hano rihatambuka kandi rihindurira abantu kugira aho bava n'aho bagera mu iterambere ry'inzira igana Kristo. Rero nimunyemerere duce bugufi dusenge Imana yacu, kuko ijambo ryayo riratubwira ngo dusengeshe umwuka iteka. Iteka bivuze igihe cyose mu buryo bwose bwo gusenga no kwinginga, kandi dusabira bera bose. Data mwiza, izina ryawe rihimbazwe. Uri Imana nyamana, uri Imana ikomeye, uri Imana isumba izindi mana zose. Ni wowe Mana nyamana, ni wowe Mana y'ukuri. Turabana waremye, uri Data, duciye bugufi rero kugira ngo tweze udutunganye, uduhindure bashya kubw'ubuntu bw'amaraso ya Yesu Kristo yatumenekeye, duhindurwe bashya kandi dusabye umwuka wera kugira ngo atuyobore muri byose, byose byose tuvugishwe nawe, kandi ndinginze ngo izo mbaraga wadusezeranyije zizadushoboza byose, ari nazo ugwiriza abateze amatwi iki kiganiro kugira ngo nabo bahinduke kandi bakore iby'ubutwari mu izina rya Yesu Kristo ndyambaje nizeye, amen. Nifuje rero ko tuganira uyu munsi ku ijambo rivuga igishushanyo gisengwa. Igishushanyo gisengwa icyari cyo, tugisanga mu byahishuwe ibice 13, cyane cyane ku murongo wa 14 niho tubona igishushanyo gisengwa. Nagira ngo mbibutse yuko hari inyamaswa yavuye mu nyanja, hakaba inyamaswa yavuye mu gitaka, hakaba kandi n'igishushanyo gisengwa. Igishushanyo gisengwa rero cyaremwe ku busabe bw'inyamaswa yavuye mu gitaka. Icyo gishushanyo gisengwa rero ni igishushanyo cya ya nyamaswa ya mbere yazamutse iva mu nyanja. Kuzamuka uva mu nyanja bivuze ko iyo nyamaswa ya mbere ari ubutware. Inyamaswa bivuga ubutware, inyamaswa bivuga ubutegetsi. Iki ni icyitonderwa, hari wenda ntago wari usanzwe ubizi, kuko iyo nganira n'abantu, nganira n'abantu b'ingeri zose, abantu baba batazi byinshi cyane mu byanditswe byera, kubera kutabimenya cyangwa se kubera kutabona umwanya wo kubyiga. Ariko reka gutinya gusoma ibyahishuwe, reka gutinya gusoma ubuhanuzi bwa Danieli, kuko ni ibyahishuwe by'iminsi y'imperuka, kandi ni twebwe byandikiwe. Tuzabyirengagiza rero kugeza ryari? Ni ngombwa ko tubitinyuka, tugatinyuka kubisoma dufite umwuka w'Imana, kugira ngo twumve icyo bitubwira, kugira ngo twumve icyo biduhishurira, kugira ngo tumenye ubwiru buhishe muri byo kandi n'iby'iminsi duhagazemo. Rero ndabashishikariza mu izina rya Yesu Kristo ngo mwige igitabo cy'ibyahishuwe, mwige igitabo cya Danieli, muzunguka byinshi cyane by'iyi minsi duhagazemo. Rero nayo ndimo mbabwira ibyo gishushanyo gisengwa kigomba kuremwa byanga bikunda, kandi icyo gishushanyo kikazicisha abatakiramya bose. Icyo gishushanyo rero mwihishurirwa nagize anahishuriye ko igishushanyo gisengwa ari impuzamadini. Noneho rero niba namaze kumenya igishushanyo gisengwa icyo ari cyo, n'urufunguzo rumfungurira kumenya ngo mbese ko namaze kumenya igicucucucu, nyiri igicucucucu ninde? Ari we ya nyamaswa yavuye mu nyanja, inyamaswa yakomotse mu nyanja. Hakabaho n'indi nyamaswa rero yakomotse mu gitaka. Inyamaswa rero yakomotse mu gitaka niyo izategeka ko barema igishushanyo gisengwa cya ya nyamaswa ya mbere yavuye mu nyanja. Kuva mu nyanja bivuze gukomoka ahantu hatuwe n'abantu benshi cyane.
Icyo gihe rero nk'uko iki gitabo cyabivugaga, ahari hatuwe, ahantu hari hatuwe cyane ni mu Burayi. Mu Burayi rero niho ubwo butegetsi bwaturutse, niho bwakomotse. Uyu munsi wa none rero ntabwo nje kuvuga ku nyamaswa ya mbere n'uburyo yakomotse mu nyanja, hoya, ahubwo uyu munsi nje kubabwira ku nyamaswa ya kabiri yakomotse mu gitaka. Ariko nayo nta byinshi ndi buyivugeho, ahubwo njye icyo ndi buri butindeho ni igishushanyo gisengwa. Igishushanyo gisengwa rero, reka twihute dusome ibyacyo. Igishushanyo gisengwa rero nahishuriwe yuko ari impuzamadini, ari idini rimwe. Utazemera kugenda mu murongo idini rimwe rizaba ryashyizeho, ariko gusenga icyo gishushanyo, utazemera kugendera mu myizerere y'iryo dini rimwe riri kuremwa, uwo nguwo azapfa. Ariko kuvuga ngo cyicisha abatakiramya bose. Ubushize rero nababwiraga uburyo gahunda igeze kure yo kurema idini rimwe, aricyo gishushanyo gisengwa nk'uko umwuka w'Imana yabimpishuriye, kandi n'iby'ukuri ndabihamya, umwuka wera ahishura ibihishwe. Impuzamadini nicyo gishushanyo gisengwa kandi kizicisha abatakiramya bose. Ibyo bintu bimenye nk'uko nanjye nabimenye, sini fuza ko wajijwa kubwibyo. Noneho rero nk'uko nabibabwiraga mu kiganiro cyashize, nababwiraga yuko plan ihari ari ukubanza bagahuriza hamwe amadini ya Gikristo. Abizera Yesu Kristo bari mu kajagari, bafite akajagari k'imyizerere yabo, nubwo bose bavuga ko bemera Yesu Kristo, ariko bakwiye guhabwa umurongo umwe ubagenga bahuriyeho, abandi bose bakaba supprime, bakavaho. Ubwo rero uko nguko niko n'ubundi mu bwami bw'abami bw'Abaroma n'ubundi byagenze. Constantine yatumije inama yo guhuza imyumvire y'amadini ya Gikristo, imyizerere ya Gikristo ihabwa umurongo, ariho bavugaga ngo le christianisme est défini par une appartenance à une église sainte et catholique et apostolique. Bivuze rero icyo gihe nyine bahaye umurongo umwe imyizerere ya Gikristo. Kuko icyo gihe abakristo bari bake, bari minorite, bari bake kandi batatanye mu buryo bw'imyizerere. Bamwe ntago bizeraga ko Yesu Kristo yaba ari Imana akaba ari n'umuntu, abandi babyize. Urumva bari barimo ibice, ako n'akantu gato mba mberetse ibice bimwe byari bigize ubukristo, kristianisme yo mu gihe cy'imyaka ya 325, ubwo Constantine umwami w'abami w'Abaroma yatumizaga inama amaze kuvuga ko yahindutse umukristo. Nk'uko nabibabwiraga, nabyo nyine byabaye mu buryarya bukomeye kubw'inyungu z'ubwami bw'abami bwe no kubw'inyungu ziri politike, nicyo cyatumye ahinduka. Ntabwo yahindutse bya nyabyo bivuye ku mwuka wera, kuko ari wemeza by'ibyaha, abantu bagahinduka, bagahindukira, bakizera amaraso ya Yesu Kristo, bakizera igitambo cye yamennye ko ari cyo kibeza. Ntabwo we rero ari uko byagenze, ahubwo yahinduye umuvuno, abona ko kunesha abakristo ukabarangiza aho kubamenera amaraso, afata umwanzuro wo kubica bahagaze. Kubica bahagaze n'uku ubaha imyizerere ipfuye, bakizera bagahindura umurongo, bagata umurongo mu byo bizeraga. Aho rero niho tubona itorero ryaguye. Itorero ryaguye rero nta rindi zina rigira, ryitwa Maraya. Itorero ryaguye rero ni idini. Ryaguye rite? Ryaguye ryari? Ubwo ryemeraga guhuza ibiganza n'ubwami bw'abami bw'Abaroma. Hanyuma igihe cyose rero wihuje n'umuntu ukurusha ingufu, byanga bikunda arakwibirindura, akaba ari uguha amabwiriza. Nuko rero twike yabayeho, abakristo bari bafite, bashinze imizi ku byizerwa by'ukuri bishingiye kuri Kristo.
Kristo bwe ni inyigisho z'intumwa bataye umurongo ubwo bemeraga guhuza ikiganza n'ubwami bw'abami bw'Abaroma bwahoze bubatoteza kubw'uburyarya bukabije bukadekarara ko bwabaye abakristo butanga amabwiriza yo kutazongera kugira uwo bahohotera k'ubukristo ari uburenganzira bw'umuntu batangira rero kubaproteja bashyiraho amategeko barengera ayo mategeko rero arengera abakristo no guha uburenganzira bw'imyizerere buri wese ashatse ibyo byarakomeje narabibabwiye mbabwira uburyo noneho byaje kugenda bigera muri 392 ubwo amategeko yari yaratowe muri 382 yatangiraga gushyirwa mu bikorwa aho idini rya gikristo ryahindutse idini ry'ubwami bw'abami bw'Abaroma hanyuma noneho batangira kurihatira ritangira gushyirwaho agahato ko kurijyamo ahubwo noneho utarigiyemo wese agahura nihohoterwa agahura n'itotezwa. Ahangana nagira ngo mbabwire ngo muri 392 habayeho itotezwa ry'abapagani banze guhindura imyizerere yabo ngo bikonvertise muri kristianisme. Icyo gihe rero urumva yuko ubukristo bwari bwarataye umwimerere wabwo kuko ubukristo Yesu yaravuze ngo nimugende mu mahanga yose mwigishe abazemera. Yesu Kristo yaduhaye uburenganzira, Imana yatanze umudendezo w'amahitamo, ariko ijambo ry'Imana rivuga ngo dore nshyize imbere yawe inzira ebyiri wihite tiremo urupfu cyangwa ubugingo kandi inzira nebyiri hari inzira ifunganye hari inzira yagutse hari inzira ifunganye irimo namahwa iyo nzira iherezo ryayo ni n'ubugingo buhoraho hakabaho n'inzira y'igihogere igendwamo na benshi ariko iherezo ryayo akaba ari irimbukiro. Twebwe rero imbere yacu hari inzira ebyiri guhitamo Kristo cyangwa se guhitamo ibindi bitari Kristo. Ibindi bindiro bitari Kristo ni inzira y'igihogera iganira imbukiro naho guhitamo Kristo ni ukwemera kunyura mu nzira ifunganye inzira y'ibigeragezo inzira yo gutotezwa. Ariko Yesu yaravuze ngo nta mwigishwa uzigera ruta umwigisha nta n'umugaragu uzaruta shebuja kandi ngo abisi nibabanga muzamenye ko njyewe Yesu Kristo ari njye babanje kwanga. Inzira rero nebyiri kandi inzira ya Kristo irangwa n'akarengane irangwa no gutotezwa irangwa no gukozwa isoni irangwa no kwamburwa ibyawe irangwa no gucishwa bugufi mu maso y'abantu ariko mu maso y'Imana ukaba uri uw'agaciro gakomeye. Ubwo rero uko niko itorero rya Kristo ryataye umurongo kandi abariteshejwe umurongo uko babipanze niko byagenze barabanje bazana uburyarya ko bihinduye abakristo abakristo nabo koko bagira ngo koko Imana yakoze igitangaza abami babami bahindutse byahe birakajya. Uko rero bahindutse abakristo byanyirarureshwa niko urwiganwa rw'ubukristo rwakwiriye hose abakristo bakomeza kwiyongera ariko biyongera mu bwinshi ariko agaciro k'ubukristo ko kararangiye. Ubwo rero niko batangiye itorero rihindutse idini ry'ubwami bw'abami bw'Abaroma. Idini rero rihindutse ubwami idini rihindutse idini ya y'ubutegetsi ryatangiye kurenganya noneho kuko abanyetorero biyunze n'abanyembaraga babajya hejuru babafatana ubuyobozi bw'itorero hanyuma batangira rero kujya bempoza ibyo abanyetorero batatekereje ko byashoboka. Imagine nawe kuba uri mu itorero rya Kristo ugatangira kwifatanya n'abica abantu kubw'amahitamo yabo ariko bari babuze uko babigenza bari bamaze kugotwa kandi ngo nta uvuga n'indya ubwo bari bafite inyungu nyinshi kuba uvuye mu kurenganywa noneho ukajya mu kurenganya
urumva n'uburyo Satani yakoresheje cyane kugira ngo ateme umutego ukomeye cyane itorero rya Kristo. Aho ngaho rero niho itorero rya Kristo, umugeni wa Kristo, ryatereye umurongo rihinduka maraya. Ni ubusoma maraya uvugwa mu byahishuwe, ujye umenya ko ari itorero ryaguye rikava ku rufatiro rw'ukuri, rikemera gushyingiranwa n'abami n'abagenga b'iyi si. Nguko uko itorero rya Kristo ryahindutse maraya. Rero baremye rero igishushanyo gisengwa. Igishushanyo gisengwa rero ni ihuriro, ni idini rihuje abantu bose. Niyo nzira rero turi kuganamo. Kurema igishushanyo gisengwa ni ukurema imyizerere ihuriweho n'abantu bose, imyizerere ya rubanda rwose ku isi ikaba imwe. Ngicyo igishushanyo gisengwa, kurema imyizerere imwe ku bantu bose bitwa ko basenga Imana. Nguko rero uko idini rya Gikristo ryaje kuba idini rusange mu bwami bw'abami bw'Abaroma. Ritangira rero noneho no kurenganya, kuko uhagarikiwe n'ingwavoma, ritangira kurenganya uwanze wese gukurikiza umurongo w'imyizerere ryashyizeho. Mbese uyu munsi wa none ntabwo kuko mubibona neza ko ariho turi kugana. Uyu munsi rero hirya no hino ku isi bari gukuraho kugerageza gushaka uburyo bashyiraho umurongo umwe w'imyizerere ya Gikristo. Hanyuma imyizerere ya Gikristo nimara kuba imwe, kuyihuza n'indi myizerere ya gipagani na gisataniste ntago bizaba bikiri ikibazo. Ubwo rero nguko uko idini rimwe rigiye kuvuka, kandi ari cyo gishushanyo gisengwa, kandi icyo gishushanyo kikazicisha utazakiramya uwo ari we wese. Kuramya igishushanyo, gusenga igishushanyo, kurema igishushanyo gisengwa, kutakiramya bivuze kudakurikiza imyizerere yagenwe n'iyo mpuza myizerere. Hari umurongo umwe ugiye gushyirwaho ku isi bose uhuza imyizerere yose y'abemera Mana. Kandi ibyo ntago bikiri ibintu byo kwirirwa uvuga ushakisha uca hirya uca hino. Murabizi neza ko mwabonye za ngoro eshatu zihagarariye imyizerere ziri hamwe hamwe. Bivuze rero ngo ubundi amadini ni atatu. Ayo madini atatu rero agomba guhurizwa hamwe, hakabaho idini rya Gikristo, hakabaho idini rya Kiyahudi, hakabaho n'idini rya Isilamu. Nk'uko ingoro eshatu zihagarariye ayo madini riri muri Abu Dhabi muzabibona, hari ingoro eshatu zihagarariye imyizerere yose y'abemera Imana. Uko rero niko uko guhuriza hamwe imyizerere ya Gikristo ikabumbirwa hamwe. Ni ukuvuga ngo idini rya Gikristo rigomba kuba rihagarariwe na Katolisizme. Rero niyo mpamvu uyu munsi wa none Katolike iri gukora ibishoboka byose kugira ngo abana b'Imana bose bafite imyizerere yo kwizera Yesu Kristo bahurire hamwe. Nk'uko babyifuje kuva kera bavuga ko idini ari rimwe ritunganye kandi rikwiriye isi hose. Rero ubu ngubu ikintu kiraje ishinga abagenga b'iyi si, nuko akajagari
k'imyumvire y'amadini itandukanye kagomba kuvaho. Hakabaho idini rimwe. Iryo dini rimwe naryo rikaba rihagarariwe n'amadini atatu makuru. Amadini atatu makuru rero ni Islam, hakabamo na Judaisme, hakabaho na Christianisme. Christianisme rero ifite chairman witwa Catholique. None rero Catholique rero ifite inshingano zo guhuriza hamwe utwo tudini twose kugira ngo itubumbire hamwe nirangiza itubere umutware. Nyimara kutubera umutware rero noneho bagende bihurize hamwe n'abaIslamu n'abaJudayisme n'abayahudi. Kandi abayahudi bahagarariye imyizerere nabo yose ya gakondo. Yego. Abayahudi, idini ry'abayahudi rihagarariye imyizerere yose y'amadini ya gakondo. Islamu yo irukwayo, hanyuma Christianisme nayo ihagarariwe na Katolike, ihagarariwe utwo tudini twose dufite ukwizera Yesu Kristo. Rero ibyo bindi sindi bubitindeho, reka nitindire rero kuri Christianisme. Christianisme rero ubona yuko muri iyi minsi iri gukora ibishoboka byose kugira ngo yihurize hamwe ihabwe umurongo umwe. Wa murongo umwe rero ni uzahuzwa na ya madini ya Islamu na ya madini yose ya gakondo ahagarariwe n'abayahudi. Bityo idini rimwe ribe ribayeho. Idini rimwe rero rigomba kuba rifite imyizerere imwe, kandi bavuze n'icyita rusange kigomba kugenga iryo dini rimwe, ko ari urukundo. Urukundo ni icyita rusange kigomba guhuza amadini yose ahurijwe mu idini rimwe ry'urukundo. Icyo gishushanyo rero gisengwa ngicyo. Reka rero ne gutinda muri ibi ngibi, ahubwo dusome noneho turebe icyo ibyahishuwe 13 hatubwira. Nimunyemerere dusome ibyanditswe. Ibyahishuwe 13. Haduka indi nyamaswa ivuye mu gitaka. Bivuze ngo hari inyamaswa ari yabanje yavuye mu nyanja, iyo twayihoreye. Icyakora turaza kumenya ibyayo ho gato. Tuzagira ikindi gihe cyo kubivugaho neza. Nuko mbona indi nyamaswa izamuka iva mu butaka. Iyo yari ifite amahembe abiri nk'ay'umwana w'intama ivuga nk'ikiyoka. Itegekesha ububasha bwose bwa ya nyamaswa ya mbere mu maso yayo, ihata isi n'abayirimo ngo baramye. Ngo iyi nyamaswa ivuye mu gitaka izategeka isi yose kuramya ya nyamaswa ya mbere yavuye mu nyanja, kandi ikaba yarakomeretse uruguma rukaba rwaraje no gukira. 13. Kandi ikora ibimenyetso bikomeye. Imanura umuriro uva mu ijuru ugwa mu isi mu maso y'abantu. Iyo ni ya nyamaswa ya mbere bavuga ngo iyobesha bari mu isi ibyo bimenyetso yahawe gukorera imbere ya ya nyamaswa. Ibabwira kurema igishushanyo cya ya nyamaswa yari komerekejwe n'inkota ikabaho. Iyi nyamaswa ya kabiri ivuye mu butaka izabwira abisi bose kurema igishushanyo cya ya nyamaswa ya mbere yavuye mu nyanja igakomereka uruguma icyakora rukaba rwarakize. Ihabwa guha icyo gishushanyo. Ibabwira kurema igishushanyo cya ya nyamaswa. Igishushanyo cya ya nyamaswa ihabwa guha icyo gishushanyo guhumeka. Igiha mbese ubutware ngo kivuge kandi kicishe abatakiramya bose. Bivuze ngo rero nihuse inyamaswa yavuye mu gitaka ahangaha
mu buhanuzi mu bwiru bukomeye irashushanya Amerika, kuko Amerika niyo izahatira isi yose kwibumbira mu idini rimwe. Iryo dini rimwe ngo kizaba ari igishushanyo cy'ubutware bwavuye mu nyanja. Iyo bavuze inyamaswa ujye wumva ubutware, ubuyobozi, ubutegetsi. Inyamaswa rero bivuze ngo ubutware bwa kabiri buzaba bwaturutse ngo mu gitaka. Mu gitaka bivuze ahantu hadatuwe. Amerika niyo yavumbuwe nyuma y'indi migabane yose, rero nta bantu bari batuye. Hanyuma rero ya nyamaswa yo ya mbere yakomeretse uruguma ariko rukaza gukira kandi ngo yaturutse mu nyanja, ni inyamaswa ntari buvuga izina ryayo, ntari nabunabwira iyo ari yo. Icyakora ni inyamaswa iri gusabirwa ko bayikorera igishushanyo. Igishushanyo gisengwa rero. Iyo nyamaswa ifitanye isano n'ubuyobozi bw'idini. Noneho kuko Imana yampishuriye ko igishushanyo cy'inyamaswa ari idini rimwe, ari impuzamadini, fata ko igishushanyo cy'inyamaswa ari igicucucucu, naho nyiracyo wereka mwihorere. Ariko noneho reka mbabaze, niba igishushanyo cy'inyamaswa ari idini rimwe, ari impuza madini, nyiri icyo gishushanyo gisengwa kandi ko ngo akomoka ahantu mu nyanja, bivuze ngo ahantu hatuwe cyane hagereranywa no mu Burayi bw'icyo gihe, ariho hantu hari hatuwe kurusha ahandi. Icyonzi cyo iyo nyamaswa basabira gukorera igishushanyo gisengwa iri mu Burayi. Icyo ni icya mbere. Kandi uyisabira ngo bareme igishushanyo gisengwa na Amerika. Igishushanyo gisengwa ni impuzamadini cyangwa si dini rimwe. None iyo nyamaswa ni iyihe? Icyo gishushanyo gisengwa rero reka bari cyo nigarukiraho. Ngo icyo gishushanyo gisengwa iyo mpuzamadini cyangwa si iryo dini rimwe riri kuremwa, nk'uko natangiye mbibabwira. Icyakoze uburyo riri kuremwamo, riri kubanza guhuriza hamwe imyizerere ya Gikristo, kuko niyo yariteje ikibazo cyane. Imyizerere ya Gikristo rero nimara guhurizwa hamwe, hazaba hasigaye ko yihuza n'aba Isilamu, ikihuza n'amadini yose ya gakondo ahagarariwe na Judayisme. Icyo gihe rero idini rimwe rizaba noneho ryemewe, rihabwa umurongo umwe rero w'imyizerere. Noneho rero ngo kijishisha utakiramya wese, ni ukuvuga ngo umurongo umwe w'iryo dini rimwe kandi ari igishushanyo cya ya nyamaswa cya bwa butware butuye mu Burayi, ubutware bufitanye isano n'idini. Kuko idini ni igishushanyo, kuko impuzamadini ni igishushanyo cy'iyo nyamaswa, kandi nyamaswa bivuga ubutware, kandi ubwo butware buri mu Burayi. Ubwo butware kandi bufitanye isano n'impuzamadini. Sugo mwebwe ntago mwamenya ubwo bwami, ubwo butware ubwo ari bwo. Reka tubyihorere, tuzabivuga mu kindi kiganiro gitaha. Ariko icyo nagira ngo mbabwire nuko impuzamadini iri kwikora, uburyo iri kwikoramo hari kubanzwa guhurizwa hamwe ubudini bwa Gikristo bwose ngo buhurizwe hamwe munsi y'ubutware bumwe bw'idini rya Gikristo, bose bahuza imyumvire, hanyuma nibarangiza iyo myumvire yabo ntibigarukiraho bayihuze n'idini n'amadini ya gakondo, banabihuze n'idini rya Isilamu, igishushanyo gisengwa kibe kirabonetse. Igishushanyo gisengwa rero kizahabwa amabwiriza akigenga, ku buryo utazemera kukiramya wese, utazemera kuramya iki gishushanyo wese kizamwicisha. Bivuze ngo uzaba wese afite imyizerere itandukanye n'imyizerere mpuzamadini. Ibaze nawe imyizerere izabihuje abayisilamu, imyizerere izabihuje amadini ya gakondo, imyizerere izabihuje ubukirisitu.
ibyo byose nubibumbira mu kintu kimwe bizakora igishushanyo gisengwa. Igishushanyo gisengwa rero nyiracyo ari mu Burayi. Nyiracyo yakomotse ngo mu mazi menshi. Nyiracyo tuzamureba cyo kuza ngo ikimuranga yigeze ngo gukomere ku ruguma rwica kandi urwo ruguma rwe ngo ruza gukira. Hanyuma ngo iyobesha abari mu isi bose ngo ibimenyetso ngo abisi bose barayitangarira. Ibyo tuzabigarukaho. Ariko ndabizi neza ko sinshaka kubaho ibintu byinshi. Icyo mutahana ni kimwe kandi kizababera urufunguzo rwo kumenya ibisigaye. Igishushanyo gisengwa ni impuzamadini. Iyo mpuzamadini ntiyashoboka utabanje guhuriza hamwe ibice bitandukanye biri mu madini ya Gikristo. Iyo niyo etape turiho. Kandi ingoro izahuriza hamwe amadini irahari yamaze gutegurwa, igenewe abakristo bose, igenewe abayisilamu, igenewe n'abayahudi bahagarariye n'imyizerere yose ya gakondo. None rero icyo gishushanyo nikimara kuremwa kigahurizwa hamwe, reka hano tuhasome neza ngo iyobesha abari mu isi ibyo bimenyetso yahawe gukorera imbere ya nyamaswa, ibabwira kurema igishushanyo cya ya nyamaswa ya mbere yari ikomerekejwe n'inkota ikabaho, ihabwa guha icyo gishushanyo cy'inyamaswa guhumeka ngo kivuge kandi kicishe abatakiramya bose. Icyo gishushanyo rero kirimo kirakora guhumeka, kigiye guhabwa amategeko akigenga umurongo w'imikorere yacyo, umurongo w'imyizerere iyo mpuzamadini izaba yizereramo, kandi iyikwirakwize hose. Hanyuma utazemera kuyoboka iyo myizerere mpuzamadini. Iyo myizerere mpuzamadini aricyo gishushanyo gisengwa. Utazemera kukiramya. Kizicisha utakiramya wese. Kizicisha uwo ari we wese uri kwitandukanya n'imyizerere mpuzamadini irimo iraremwa. Mbese witeguye kuzayoboka impuzamadini? Ibaze nawe, imyizerere ihurije hamwe ubukristo, imyizerere ihurije hamwe ubupagani, imyizerere ihurije hamwe ubuisilamu. Iyo myizerere yose yishyize hamwe iri kurema igishushanyo gisengwa. Nutemera kugendera ku murongo uhuje abo bose uzicwa, kuko sibanga ngo icyo gishushanyo kizicisha utakiramya wese. Ntago aricyo kizamwica ahubwo kizicisha. Rero nagira ngo twibuke ibyabaye ko aribyo bizongera kuba. Yesu Kristo yatanzwe n'abanyedini. Abanyedini bari bafite ibice bitandukanye ariko bahuriza ku mugambi umwe wo gutanga Yesu Kristo, bamutanga kwa Pilato. Icyo gishushanyo rero kidini ry'Abayahudi nicyo cyicishije Yesu Kristo, ntago cyamwishe ahubwo cyaramutanze, kuko Yesu yatanzwe mu maboko ya Pilato, atanzwe n'abatambyi. Ariko ibyo bintu ndumva twanabireba. Reka tugende turebe ubutumwa bwiza bwaruka, turebe uburyo ibyabaye ari byo bigomba kongera kubaho. Ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Ruka, turebe uburyo Yesu Kristo yatanzwe n'abanyedini. Natwe rero nitutayoboka imyizerere izabigezweho mpuzamadini, abo banyedini nibo bazadutanga. Bazadutanga mu maboko yande? Mu maboko ya ba Pilato. Ba Pilato ni bande? Ni abagenga b'iyisi. Aha, reka tugende rero turebe. Ruka igice cya 22, twihute. Turebe uburyo Yesu Kristo yatanzwe n'abanyedini. Uyu munsi wa none, nawe nukurikira Kristo ushishikaye, udatezuka, abanyedini mwahoze mufatanije nibo bazagutanga. Bagutange kwa Pilato w'iyi minsi, upfe, wicwe urupfu rubi. Tugende dusome 22, duhere ku murongo wa 50. Haratubwiye ngo
umwe muri bo ayikubita umugaragu w'umutambyi. Bivuze ngo umugaragu w'umutambyi yakubiswe inkota bamuca ugutwi. Bivuze ngo abatambyi nibo bari baje gufata Yesu. Umwe mu bagaragu b'abatambyi acibwa ugutwi n'inkota ya Petero. Aha ngaha harakwereka yuko umugaragu w'umutambyi mukuru, nk'uko tubivuze, umwe muri bo ayikubita umugaragu w'umutambyi mukuru amuca ugutwi kw'iburyo. Aha baratubwira uburyo Petero cyangwa se umwe mu bigishwa ba Yesu Kristo yakubise umugaragu w'umutambyi mukuru amuca ugutwi igihe bazaga gufata Yesu. Yesu rero n'abatambyi bamutanze kwa Pilato ngo abambwe, ngo yicwe. Rero ntago igihe kirageze ngo uzabica wese ngo azitwe ko ngo azagire ngo akoreye Imana umurimo. Niko n'aba Bayuda rero bari bameze, batanze Yesu bumva ko bari gukora umurimo w'Imana. Kandi tutagiye kure na Pawulo yarenganyaga ubwoko bw'Imana azi ngo ari gukorera Imana umurimo. Rero twirinde ubuyobe, tube maso, tutazajya turenganya Imana twibwira ko turi kuyirwanira. Reka tugende turebe nanone ubutumwa bwiza bwanditswe na Luka ibice 10. 22 ibice 10. Dukomeze turebe uburyo Yesu yatanzwe n'abanyedini. Uyu munsi rero iryo dini riri kwikora niryo rizatwicisha. Ntabwo rizatwica, ahubwo rizatwicisha. Niryo rizadutanga. 10. Aratubwiye ngo arasubiza ati: "Dore nimumara kugera mu Luka 23 ibice 10. Haravuga ngo abatambyi bakuru n'abanditsi barahagarara bakomeza kumurega cyane. Umva icyo abanyedini bakoreye Yesu, nibo bamushinjije. Natwe ibyabaye nibyo bigomba kongera kwisubiramo. Abanyadini rimwe riri kwikora nibo bazadushinja imbere y'abategetsi, bataba abantu ntibakurikiza gahunda y'imyizerere. Nguko uko ibyatangiye ariko bizanasoza. Abatambyi bakuru n'abanditsi barahagarara bakomeza kumurega cyane." Wabyumvise? Tugende dusimbuke tujye kuri 13. Pilato ateranya abatambyi bakuru n'abatware n'abantu bose, arababwira ati: "Mwanzaniye uyu muntu ngo yagandishije abantu. Wumvisha ibyaha Yesu yaregwaga kugandisha abantu. Yaregwaga nande? N'abatambyi n'abatware." Pilato ateranya abatambyi n'abakuru n'abatware n'abantu bose. Wumve ko abatambyi, abatware b'imiryango y'Abayuda nibo batanze Yesu Kristo ngo yicwe. Arababwira ati: "Mwanzaniye uyu muntu ngo yagandishije abantu. None dore ubwanjye namubarije imbere yanyu, nyamara nta cyaha mbonye kuri we mu byo mwamureze." Wabyumvise? Buri gihe rero idini rirenganya Imana ryibeshya ko riri gukora umurimo wayo. Urugero rufatika ni Pawulo yari mu idini ry'Abayuda, yarenganyije ubwoko bw'Imana yibeshya ko ari gukorera Imana umurimo. Uyu munsi wa none rero Satani nawe ari koshya abanyamadini ngo bibumbire hamwe bajye n'imitekerereze imwe, umurongo umwe bagomba kugenderaho. Ahasigaye bareme igishushanyo gisengwa, kandi icyo gishushanyo ngo kizicisha utakiramya wese. Ubwo rero mube maso, mushikame, musenge. Uko Yesu yatanzwe n'Abayuda, abatambyi bagatanga Yesu mu maboko ya Pilato, niko abana b'Imana by'ukuri, abakristo nyabo by'ukuri, bazanga kwifatanya na rwa ruvangavange ruhuje imyizerere abasilamu, abasenga amadini ya gakondo. Ni ukuvuga ngo idini rigiye kuba rimwe kandi rizicisha utaribarizwamo wese. Igishushanyo gisengwa
kandi kizicisha utakiramya wese. Kandi iki gishushanyo gisengwa kizaba ari igishushanyo cya ya nyamaswa yakomotse mu nyanja, kandi ngo yakomeretse uruguma rwica. Iyo nyamaswa niyo tuzarebera hamwe igishushanyo kiri gukorerwa, tumenye neza aho tugana, kandi tube maso dufite amakuru yose ahagije kugira ngo turusheho kuba maso twirinde icyatuyobya cyose. Rero reka ngarukire aha, ikiganiro kitaba kirekire cyane, nababwira byinshi, ariko icyo musigarana nuko igishushanyo gisengwa ni impuzamadini cyangwa se idini rimwe. Idini rimwe rero kugira ngo rigerweho birasabwa yuko amadini ya Gikristo yose abanza akibumbira hamwe, akagira umuyobozi umwe, akagira umurongo umwe uyagenga, hanyuma agahurizwa hamwe imyizerere yayo, igahuzwa n'ubusilamu, igahuzwa n'amadini ya gakondo, n'imyizerere y'amadini ya gakondo. Iyo myizerere yose yihuriye hamwe biba icyo bita Babuloni. Babuloni rero ni uruvangavange. Nyamara ijambo ry'Imana riravuga ngo niba udashyushye ukaba udakonje, ngiye kukuruka uve mu kanwa kanjye. Aha rero muri uru ruvangavange rw'igishushanyo gisengwa, muri uru ruvangavange rw'idini rimwe rihuje imyizerere ya Gikristo, rihuje imyizerere ya Gisilamu, rihuje imyizerere ya Gipagani, iyi myizerere yose ntago wayihuriza hamwe ngo umaramaze mu kwizera Yesu Kristo. Kandi Yesu Kristo niwe nzira, ukuri n'ubugingo, nta ujya kwa Data atamujyanye. Niyo mpamvu rero iki gihogera ari cyo Babuloni, kandi kizarimbuza benshi bibwira ngo bari mu nzira ijya mu ijuru, nyamara bari mu idini ryaguye ryibumbiye hamwe. Kandi ijambo ry'Imana ravuga ngo nzashakisha ni muri Yerusalemu mpane abibumbiye hamwe nk'inzoga y'itende. Uko kwibumbira hamwe rero kw'amadini aya gakondo, aya Gikristo, abayisilamu, iyo myizerere yo kubumbira hamwe, ngabo ko Imana iza izigahana bibumbiye hamwe. Yesu Kristo niwe nzira, ukuri n'ubugingo, kandi aravuga ngo mwitandukanye muve hagati y'ababandi, kugendana n'ababibyonona ingeso nziza. Nk'uko byabaye abakristo bakihuza n'ubupagani, niko bihuje n'ubupagani bahinduka abapagani. Nawe rero niwihuza n'abapagani ukihuza n'abasilamu, uzata imyizerere yawe y'ukuri uhinduke mubi rwose. Ijambo ry'Imana ritubwira kumaramaza, abantu babiri ntibagendana batasezeranye. Niba dufite imyumvire yo gukunda Kristo, Kristo niwe nzira, ukuri n'ubugingo, kandi agakiza kacu niwe gashingiyeho. Ntabwo numva ukuntu wajya kwifatanya nabo mutizera bimwe ngo muri gusenga. Rero Imana y'amahoro ibahe umugisha, mumenye ubwenge, mwijijishwa, mwishukwa n'ubuyoberane bw'umunyabugome, ahubwo mumenye yuko umugambi wo kurema igishushanyo gisengwa, igishushanyo gisengwa ni idini rimwe. Iryo dini rimwe rero riri mu nzira yo kubanza guhuriza hamwe imyizerere ya Gikristo, igahabwa umurongo umwe, hanyuma iyo myizerere imaze guhabwa umurongo umwe, igahuzwa n'ubusilamu, igahuzwa n'amadini yose ahagarariwe n'idini ry'Abayahudi, n'andi madini yose afite imyizerere ya gakondo, ya gipagani muri make. Rero urwo ruvangavange nirwo rwitwa Babuloni. Niyo mpamvu rero ijambo ry'Imana rivuga ngo bwoko bwanjye nimuhunge muve muri Babuloni. Reka aha hantu ariho nsoreza, ni ukuri kurekura byanze, ariko reka dusoreza aha hantu havuga ngo ibyahishuwe 18. Mwumva uburyo abanze abazaba bibumbiye hamwe gutyo bazahura n'akaga. Hanyuma y'ibyo mbona marayika wundi amanuka ava mu ijuru afite ubutware bukomeye, isi murikirwa n'ubwiza bwe. Arangurura ijwi rirenga ati, iraguye, iraguye Babuloni ikomeye, ihindutse icumbi ry'abadayimoni, aharindirwa imyuka mibi yose y'ibisiga byose bihumanye kandi byangwa.
kuko amahanga yose yanyoye inzoga ari ryo ruba ry'ubusambanyi bw'uwo mudugudu, kandi abami bo mu isi basambanaga nawo, abatunzi bo mu isi bagatungishwa n'ubwinshi bw'ubutunzi bwawo no kudamarara. Numva irindi jwi rivugira mu ijuru riti, bwoko bwanjye nimuhunge muve muri urwo ruhurirane. Bwoko bwanjye numva irindi jwi rivugira mu ijuru riti, bwoko bwanjye nimuwusohokemo. Uwo mudugudu uri kubakwa ni cya gishushanyo gisengwa kizicisha utakiramya wese abazaba bakiri muri uwo mudugudu. Rero abazaba bari muri iyo mpuzamadini bizera Yesu Kristo, murimwumva uko ijambo ry'Imana ribabwira ngo bwoko bwanjye nimusohokemo kugira ngo mwe gufatanya n'ibyaha byawo, mwe guhabwa no kubyago byawo. Nimukomeza kwifatanya n'urwo ruvangavange n'urwo ruhurirane rw'imyizerere ya gipagani, ya kisilamu n'iya gikristo, urwo ruvangavange nirwo Yesu ijambo ry'Imana ryita Babuloni. Rero ijwi riravuga ngo bwoko bwanjye nimusohoke muri urwo ruvangavange mumaramaze mukwemera kumwe kwa Yesu Kristo. Erega n'ukumesa kamwe nta guhuza ngo bishoboke, nta ukeza abami babiri akorera umwe akareka undi. Rero tumaramaze tunambe ku mwami umwe ari we Yesu Kristo, naho nidushaka gukeza abami babiri ntago bizakunda, tuzahinduka maraya, tuzahinduka, tuzabarizwa muri uwo mudugudu witwa Babuloni uhuje imyizerere ya gipagani n'iya gikristo. Kandi ijambo ry'Imana riravuga ngo iraguye Babuloni ikomeye, irarimbutse pe. Rero nimukomeza kwifatanya nayo muzarimbukanwa nayo, muzahabwa no kubihano byayo. Ngo kw'ibyaha numva irindi jwi rivugira mu ijuru riti, bwoko bwanjye nimusohokemo kugira ngo mwe gufatanya n'ibyaha byawo, mwe guhabwa no kubyago byawo, kuko ibyaha byawo byarundanijwe bikagera mu ijuru, kandi Imana yibutse gukiranirwa kwawo. Nyabuneka nyamuneka mwe kwifatanya nabanze kumesa kamwe, nabanze kumaramaza, barashaka kubabumbira hamwe, ubwo bananiwe kumaramaza namwe barashaka kubayobya ngo mwe kumaramaza, ariko nimwitandukanye nabo mumaramaze, munambe kuri Kristo, mwe kujya kuvangavanga ngo muhuze imyizerere. Kuko ngo ni gute mwifatanya n'abatizera mudahuje? Umucyo n'umwijima byagendana bite? Uravuga ko wamenye Yesu Kristo ukabuzi ko ari inzira ukuri n'ubugingo, urajya kwifatanya n'abatizera Yesu Kristo gute? N'abapagani baramya Satani bakora imihango ya gipagani. Ubwo ruvangavange Yesu nirwo yita Babuloni, kandi araduhamagarira kuruvamo. Rero ndabakunda, ari Bibiane Imana ishimwe, wabaganirizaga, ukeneye kumvugisha telefone yanjye ni 0788544212. Ndabakunda cyane, ishyaka mfite n'iryo kubamenyesha ukuri namenye ku buntu bw'Imana, nkaba mfite rero nanjye umutwaro wo kukubamenyesha abazemera. Nago ari agahato, Imana yacu ni umudendezo. Aho uzabona agahato hose uzamenye ko ari Shatani yihishe inyuma. Rero nimureke dusenge. Data mwiza, izina ryawe rihimbazwe, tugushimiye uburyo wabanye natwe, tugushimiye uburyo ugiye gusobanura aya magambo birenze uko twe tubikoze. Urakoze, ukomeze ubane n'ubwoko bwawe, ubwigishe, ubwihishurire, ubwibutse ibyo Kristo yasize avuze, ubuhishurire amabanga ahishwe, ubwiru buhishwe mu byahishuwe no mu gitabo cya Danieli, ndetse n'ijambo ryawe muri rusange ryose, kuko ijambo ryawe ni ukuri n'ubugingo, kandi ibyanditswemo ryose bifite umumaro wo kuduhindura kuba abana wishimira. Urakoze, byose ni mu izina rya Yesu Kristo tugusenze twizeye, amen. Rero chao chao, yari Bibiane, umuvandimwe wanyu ubakunda, ubahoza ku mutima, ubasabira iminsi yose kugira ngo Imana ikomeze ibabere umuyobozi. Yesu Kristo akomeza ganze byose bibugushaka kwe, amen.